John, we noneho mbyukanye makuru masha we neza neza na makuru masha gusa. Uya kuyese rubanda bimeze bite cyo mbari. Cyakigabo cyo hakurya amazi cyatsinzwe kitaburanye. Cyatsinzwe kitaburanye cyaraye cyemeye. Icyese rubanda nuko ntacyo ntora mukuko. Ndavuga kimwe cyakurya ikivu hakurya ikivuye. Uravuga se cyakiseke cyakiseke cyasi. Waruzi ko cyaraye gitangarira itangaza makuru ko rwose byarukwikinira nta mugambi yari afite yo kuba yadutera ari amashaza. Cyakega burya ni igicucuye nuko byimba gusa narabikubwiye ngo tuzagitsinda kitaburanye we. Iyo ni inkuru nziza rubanda, iyo ni inkuru nziza. Yego.